nitwa simelon waniye ubu butumwa bugufi ngiye kubwoherereza mushiki wanjye mushiki wanjye nkunda adeline mukangemanyi rwigara adeline satani yaguteje abadayimoni be ba bandi bagenda bashakisha abandi badayimoni babarusha ububi nk'uko tubisoma muri mata y'igice cya cumi na kabiri umurongo wa mirongo ine na gatanu bagatitiriza bashakisha akanya na gato banyuramo ngo baguteshe umutwe ngo bateshe umuntu umutwe rero satani yaguteje abadayimoni be ndetse ari bo nakwita inyangabirama bakwicira umugabo barangije baragusenyera hanyuma bagushyira mu ibohero bagushyiranamo n'urubyaro rwawe basanga bidahagije barakwiba barakwambura uruganda baratwara baguca ku bantu ndetse basigara bashakashaka inzira zihishe cyangwa izo izitwa panya rodi zo kugira ngo bavaneho ubuzima bwawe ariko imana ntiyabyemeye ihabwe ku ibihe byose none umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu urangirije mu maganya wambuwe ane w’ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane uwutangiye ane utamufite ariko siwe wenyine bishegeshe twese abavandimwe bawe n'inshuti zawe biradushegeshe hano yari bene wa mwana abanyarwanda bavuga ngo ntiyari uwo kubaho ariko ikiruta byose kandi kinezeza umuntu wese yari inshuti y'imana ku buryo nta gushidikanya uzamubona vuba bidatinze uwagize amahirwe yo kumumenya yo kumenya ane uwo ari we wese nzi ko atanye none adeline ndagira ngo nkubwire amagambo ageze kuri ane cyangwa ndetse atanu magufiya ijambo rya mbere banza usome matayo igice cya cumi umurongo wa makumyabiri n'umunani inkuru nziza nk'uko yanditswe na matayo igice cya cumi umurongo wa makumyabiri n'umunani haravuga ngo kandi ntimuzatinye abica umubiri badashobora kwica ubugingo ntimuzatinye abica umubiri badashobora kwica ubugingo harakomeza havuga hati ahubwo mutinye ushobora kubyica byombi ndetse akanabiroha muri gihe nomu uwo ni we wenyine ugomba gutinya ijambo rya kabiri nanone ndagira ngo ngo usabe ngo usome muri yakobo igice cya mbere umurongo wa cumi na kabiri yakobo igice cya mbere umurongo wa cumi na kabiri haravuga ngo wihangane wihangane ngo hahirwe umuntu wihanganira ibimugerageza hahirwe umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'imana yasezeraniye abayikunda ni uko rero wihangane wihangane ndetse wongere usome inkuru nziza nk'uko yanditswe na mariko igice cya cumi na gatatu umurongo wa cumi na gatatu yesu kirisito niwo uvuga ati kandi muzangwa na bose babahora izina ryanjye ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa rero ihangane ihangane aya magambo yo muri mariko yavuzwe na yesu amagambo yo muri mata y'igice cyacu mu murongo wa makumyabiri n'umunani ngo ntimuzatinya bica umubiri ahubwo muzatinya ushobora kwica umubiri n'ubugingo ayo nayo ni Yesu ukirisite ubwe wayabuze ijambo rya gatatu ngira ngo nkubwire aderine guma mu buntu guma mu buntu bwa bundi bwanditswe na pahuro intumwa pahuro mu rwandiko yandikiye aba efeso igice cya kabiri umurongo wa munani n'uwa cyenda ati mwakirijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye kuri mwe ahubwo n'impano y'imana ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu uwo ari we wese wirarira kugira ngo hatagira umuntu uwo ari we wese wibona kugira ngo hatagira umuntu uwo ari we wese wishyira hejuru ngo mwakijijwe n'ubuntu k'ubwo kwizera ntabwo byavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'imana ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wese wiyumva wiyemera wishyira hejuru wibona wirarira rero aderine ndagira ngo ngo ugume mu buntu ugume mu buntu ugume muri yesu kirisito ntumuvemo kuko yabaye umugabo wawe kandi yabaye se w'abana bawe rero umugumemo ntihagire ikimukuvanamo icyo ari cyo cyose icyo ari cyo cyose wibuke amagambo paul yanditse mu rwanda ikaba yanditseho roma igice cya munani umurongo wa mirongo itatu na gatanu na mirongo itatu n'umunani na mirongo itatu n'icyenda aho yagize ati ninde wadutandukanye n'urukundo rwa kirisito nta muntu n'umwe ugomba kuba yagutandukanye n'urukundo rwa kirisito uwo ari we wese nta mudayimuwo uwo ari we wese ugomba kugutandukanya n'urukundo rwa kirisito nta n'umwe pawulo yarakomeje ati mbese ni iki cyadutandukanye n'urukundo rwa kristo mbese ni amakuba cyangwa n'ibyago cyangwa ni ukurenganywa cyangwa niinzara cyangwa ni ukwambara ubusa cyangwa ni ukuba mu kaga cyangwa niinkota arakomeza ati cyangwa se ni uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'ikigepfo cyangwa se ni ikindi cyaremwe cyose wa mirongo itatu na karindwi nsi inyuma gatoya ati oya ahubwo muri ibyo byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze kuko menye neza yuko naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abategeka cyangwa ibiriho cyangwa ibizaba cyangwa abafite ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'ikigepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'imana ruri muri kristo yesu umwami wacu alleluya nta kintu icyo aricyo cyose adeline kigomba kugutandukanya n'urukundo rwa kirisito nta kintu icyo ari cyo cyose gishobora kugutandukanya kigomba kugutandukanya n'ubuntu bwa kirisito n'ubwo rwaba urupfu n'ubwo byaba bafite ubushobozi n'ubwo byaba ba badayimoni barusha abandi kuba bababi kuko ngo satana aragenda agashaka abadayimoni barusha abandi bose kuba babi kugira ngo baze batitiriza umuntu bamuteshe umutwe niko muri mata y'igice cya cumi na kabiri wa mirongo ine na gatanu havuga ashakisha ngo abadayimoni barusha abandi kuba babi abo ngabo nibo yaguteje ariko nta kigomba kukuvana ku buntu bwa kirisito nta kigomba kukuvana ku rukundo rwa kirisito ijambo rya kane ngira ngo nguhe uhemama diane adeline ndagira ngo nkwibutse ko uwiteka ari mu ruhande rwawe maze usome abarohom igice cya munani umurongo wa mirongo itatu n'umwe haravuga hati ubw'imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu ni nde mu yandi magambo ubw'imana iri mu ruhande rwawe umubisha wawe ninde nta n'umwe nta n'umwe muranezezwa no kwibuka ko uwiteka ari mu ruhande rwawe kuko isano ufitanye nawe ndayizi ni isano iremereye cyane ni isano ikomeye cyane ntitaye ku ngorane satana akomeza kukurohamo nk'itaye ku Badayimoni akomeza kuguteza abarusha abandi kuba babi abagukoreye biriya byose navuze haruguru n'abakigukurikiranye rero ufite uwiteka mu ruhande rwe ushatse kukugirira nabi wese yaba yikururira umuvumo nawe ufite uwiteka ku ruhande rwawe ukugirira nabi wese arikururira umuvumo ijambo rya gatanu ngira ngo nguhe ari naryo riheruka nyaboneka ube umunyambabazi ube umuntu ubabarira ibi byose ubiceho ubabarire ari abakwiciye ari abaguhekuye ndetse bakiguhekura cyangwa ari abagukurikirana bakubuza amahwemo bakubuze epfo na ruguru ubababarire nk'uko imana natwe yatubabariye usome mu mata y'igice cya gatandatu umurongo wa cumi na kane maze nusenga ubwire imana nkuko y'esu umwami n'umukiza wacu yavuze ati nyagasani data ubababarire kuko batazi icyo bakora nkuko tubibona mu nkuru nziza nkuko yanditswe na ruka igice cya makumyabiri na gatatu umurongo wa mirongo itatu na kane rero aderine ndagukunda uri sipesiyare kuri jye kandi kuri twese abawe witeka akube hafi muri byose akubere byose mubikuremereye byose kandi ubimuture nawe aza kuruhura si ube muri we mu kwizera no kwihangana amen amen